Korari Umucyo, hari icyo muvuga? Aleluya! Pasika nziza. Ko hari Umucyo, dupfukame dusoze umuhigo twahigiye Imana. Uwiteka Imana ishobora byose, uri Imana inyuranye ibihe, amaboko yawe ni magari. Twarakubonye, twarakubonye, watsinze urupfu, utsinda Satani, umwambura ubutware bwose, umwambura ububasha bwose. Turagushimiye, Korari Umucyo, ko mu bo wagiriye ubuntu natwe turimo. Turagushimiye kuko mu bo watoranije natwe turimo. Ababyeyi bari muri korari wahaye urubyaro, turagushimiye. Abagabo wahaye imibereho, turagushimiye. Abakristo b'i Gasave, turagushimiye. Tukuramburiye amaboko kuri uyu munsi w'intsinzi. Uri umutsinzi, uri umuneshi, uri ibyirato byacu. Turagushimiye, uhabwa icyubahiro. Ku ngoma yawe n'abamama twabonye ijambo, ubu turi mu nzu yawe turaririmba. Ku ngoma yawe umutima wawe uragutse, uri umubyeyi urera imfubyi ukazikuza. Turagushimiye ko Abanyarwanda waduhaye umutekano. Ku ngoma yawe n'abapapa wababereye umubyeyi, twese uraduhetse ku mugongo wawe. Turagushimiye, uhabwa icyubahiro kuri uyu munsi. Kandi imitima yose igukeneye kubona, umuntu wese mu cyiciro arimo aragukeneye. Isi ya none iragukeneye kuko ni wowe mutungo udahomba. Ab'isi bajya babigenekereza bakavuga ngo igishushanyo mbonera cy'imiturire, wowe uri Kirisito, uri ubuturo buzima. Twarabukubonye tubona ubuzima. Haleluya! Uri ubuturo buzima, uri ubuturo buhwanye na viziyo. Nta bya none, nta bizaza bizadutandukanya nawe. Turagushimiye ko ubyumvise, tuguhaye icyubahiro mu izina rya Yesu, amen. Bigeze hafi ituro cyangwa se umuhigo twemeye ko tuzahigura kuri uyu munsi. By'umwihariko turashima Imana ko yemeye uyu munsi twawugezaho ku bw'amaraso yayo y'umwana wa Yesu Kristu. Reka rero turirimbe, kandi Imana ishimwe ko yemeye ko uyu munsi tuwugezaho, yaratwaguye. Nagira ngo dufatanye na korari kuzamura ishimwe, natwe dukora wa murimo wo gutanga ituro ry'ishimwe duhagaze twese, duhagaze twese. Haleluya! Mana, nzagushimisha umutima wanjye, nzavuga ibigwi by'amaboko yawe. Mana, nzagushimisha umutima wanjye, nzavuga ibigwi by'amaboko yawe, nzavuga ineza wagiriye. Bya bihe byari bigoye warabihinduye. Mana, Mana, nzagushimisha. Mana, nzagushimisha umutima wanjye. Mana, nzagushimisha. Mana, nzagushimisha umutima wanjye. Mana, tuzagushimisha. Mana, nzagushimisha umutima wanjye. Mana, tuzagushimisha. Mana, nzagushimisha umutima wanjye. Ababyeyi bazagushimisha. Mana, nzagushimisha umutima. N'abagabo bazagushimisha. Mana, nzagushimisha umutima. Abasore bazagushimisha. Mana, nzagushimisha umutima. Abakobwa bazagushimisha. Mana, nzagushimisha umutima wanjye. Mana, nzagushimisha. Mana, nzagushimisha umutima wanjye. Nzavuga ibigwi we, nzavuga ibigwi by'amaboko yawe. Tuzavuga ibigwi Yesu, nzavuga ibigwi by'amaboko. Oh, nzavuga ineza, nzavuga ineza wagiriye. Bya bihe byari bigoye warabihinduye. Mana, nzavuga ineza, nzavuga ineza. Ineza, nzavuga ineza wangiriye. Bya bihe byari bigoye, warabiduye Mana. Akira ishimwe ryanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Akira ishimwe rya korari Umucyo nonaha, yewe Mana we, yewe Mana we. Akira, akira ishimwe ryanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Twese, akira, akira ishimwe ryanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Akira ishimwe ryacu, akira ishimwe ryanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Wumvise gusenga, wumvise gusenga kwanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Wumvise gusenga kwacu, wumvise gusenga kwanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Akira, akira ishimwe ryanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Wumvise, wumvise gusenga kwanjye, yewe Mana, yewe Mana we. Amashimwe n'ayawe, yewe Mana, wagize neza. Amashimwe n'ayawe, yewe Mana, wagize neza. Aye, amashimwe y'abagabo n'abagore na yewe Yesu we, yewe Mana we, watugiriye neza we. Amashimwe n'ayawe, yewe Mana, wagize neza. Wadukijije umwaku Mana, uduha Umwuka Wera, udukura mu bibi, uduha Bibiliya, udukiza gusoma inzangwa, none dusoma inzandiko iza Pawulo, Yohana n'izindi nziza. Wadukijije amahane, none tugenda mu mahoro. Twariho twihebye, none turagushimiye, yewe Mana we, wagize neza. Amashimwe, amashimwe n'ayawe, yewe Mana, wagize neza. Icyubahiro ni cyane we, icyubahiro ni cy'Imana. Ana kugasave tugihene, icyubahiro ni cy'Imana. Ana twese, twese tugihene, icyubahiro ni cy'Imana. Icyubahiro ni cyane, icyubahiro ni cy'Imana. Amen, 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 amen. Mwe mutwaye ako ngako. Musubire mu myanya yanyu. Ishimwe ni iry'Imana, icyubahiro ni icyayo. Ibintu Imana iba yarakoze ni byinshi, kubizirikana, kubiha agaciro, abantu bagategura ituro ry'ishimwe ni iby'igiciro. Hari umuhigo umuntu aba yarahize, akavuga ngo nungirira gutya nanjye nzagira ntya. Kandi mu gihe cy'akaga, mu gihe cy'ibibazo, imihigo myinshi yagiye ihigwa, ariko ndagira ngo tujye duhigura ko Bibiliya iravuga ngo guhiga umuhigo ntuhigure birutwa no kutagira gute, no kutawuhiga. Ariko gahunda ni uguhigura, kuko Imana iba yakoze ibirenze. Imana ibaha umugisha, korari Umucyo. Hanyuma Amashimwe n'ayawe, yewe Mana, wagize neza. Wadukijije umwaku Mana, uduha Umwuka Wera, udukura mu bibi, uduha Bibiliya, udukiza gusoma inzangwa, none dusoma inzandiko iza Pawulo, Yohana n'izindi nziza. Wadukijije amahane, none tugenda mu mahoro. Twariho twihebye, none turagushimiye, yewe Mana we, wagize neza. Amashimwe, amashimwe n'ayawe, yewe Mana, wagize neza. Icyubahiro ni cyane we, icyubahiro ni cy'Imana. Ana kugasave tugihene, icyubahiro ni cy'Imana. Ana twese, twese tugihene, icyubahiro ni cy'Imana. Icyubahiro ni cyane, icyubahiro ni.